Tayari murumuna we aramumenya ko ari we waje hakuno yigira nk'aho undi muntu yaje yita ngo ni Yashi. Yaje ahatangira kurira na kirumuna cye. माँ का ख्याल रखा। Wa mushenzi we, uruzi ngo uzangaho umbeshye mama wamwitayeho ntahari, imyaka ibaye 10 atagera mu rugo. Cricket team में select हुए। None se wagiye mu ikipe ya cricket waratsinze, baragutoranya? Zari inshingano yamuhaye ajya kugenda. Bari ku ntebe nk'iyi ngiyi mu kigo aho yigaga. Umva kurira. तुम None इतने पतले कैसे हो गए? Ni gute wabashije kugira ngo ugabanye ibiro, ko nasi umeze nk'igifuka cyuzuye ibirayi, ukabamo nawe warabaye nk'umufuka wa sima? Ubundi agafuka ka sima niwo mufuka wa mbere mu mifuka yose yagenwe muri iyi si usanga ari akanyume gato gato shaka karemereye. Kuki utambwiye? Kuki utambwiye ko ari wowe petit frère waje ahangaha ukaza mu ishusho nshyashya? Ati garuka mu rugo muvandimwe, taha imuhira. Iyo mpamvu akiyumva ahita ahinduka ku maso. Isi yamuciye mu rugo. पापा ने भेजा। Papa yanyirukanye mu rugo. Niwe wakohereje hano? Papa yakohereje, yakuntumye we. Umva please, aho ngaho ukandi uvuze ijambo ribi cyane tongera. Rohan, अब Rohani, अब यही मेरा परिवार, aha ngaha niho mfite umuryango wanjye, यही मेरे लोग, aha niho hari abantu banjye, यही मेरी aha niho nita iwanjye. This is my world, niyo si yanjye, ndi iwanjye. जिस घर की तुम बात कर रहे हो, Aho wita mu rugo iwacu muhira, ntago na mbere hose hari ahanjye. Mbibutse yahaje nk'imfubyi bamwadopuse, ndetse ntago hazijya hongera kuba ahanjye mu buzima, and will never be. Ngaho taha, jya iwanyu rero, genda taha dogo kimusezera. बस तुम्हें देख लिया। Ndakubonye, तुम चले जाओ। birahagije kuba nkubonye rero. Ngaho genda, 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 toka. Shh, shh, genda, genda. Ni mukuru we, amukunda nk'inka imwe ya nka itanga umukamo ikanahaka mu kwezi kwa mbere. जानते हो भैया, Ifite incamutwe yayo. Uzi n'ikindi muvandi? कहा करते थे ना Wajyaga kenshi ubivuga nkiri umwana कि माँ आपको मुझसे ज्यादा प्यार करती। ko mama agukunda kundusha, maze wabivuga मुझे बिल्कुल अच्छा nkatongana, nkabyanga, nkigaragambya ngo reka reka, twese badukunda urukundo rungana, ariko पर आज मैं आपसे कहना uyu munsi nibwo mbizi ko mama agukunda kundusha. माँ आपको मुझसे ज्यादा प्यार करती। Mama akunda wowe kurusha uko yakunda njyewe. Biramuneza, umugezi ibyishimo kirasekamo. Mama akunda cyane wowe kandi और हमेशा niko azahora ameze, azahora agukunda ibihe byose. हमेशा करती रहेगी भैया, मुझे पता। Ndabizi ko ankunda. Ni murumuna amukunda cyane. Dad की कही हुई बात वो आज तक नहीं भूले। Ntago amagambo ya data arayibagirwa. वो नहीं आएंगे। Ariko ntazagaruka. Yaje ahanga avuga ngo amagambo ya se bisa nkaho si mukuru we kuyazirikana byabaye ikibazo, ariko ntazagaruka mu rugo. वो आएंगे रोहन, वो जरूर आएंगे। Ndati Rohani iva ku izima, mukuru wawe azagaruka, humura, ndabizi, ndamuzi muramu wanjye. पर उन्हें माँ और बाबूजी से मिला। Ahubwo yo gusa muhuze na so na nyina, nyoko, rebe ko ataza, bahuze nk'umuryango. क्या तुम ये कर सकते हो? Ntabwo se urabasha kujya kuntu nyine wabahuza babonane, mama na papa na Rawuru muramu wanjye? Ke Rawuru Morning, Dad. ni umugabo wa mukuru wa Kapuja. Sasa ahangaha mu cyakare papa afite amafaranga, ni umuherwe, faranga rirahari. Papa rwose nijoro nakurose ndota waje ahangaha muri London we na mama mwaje kunkorera surprise. None क्या dad? nyine nabyutse nsanga nyine rwose mwaje, ariko sha byambabaje rero. माँ मुझे surprise. Ndabakumbuye cyane pe, rwose munkore surprise yanyu. Ese ko ubundi mwazayinkora? Rohani we, byuka. Dad, I have to go. Papa rwose kangira honjya, bye. And dad, Papa, love you, dad. ndagukunda papa, kandi ndanagukumbuye papa. Bye. Cyane, bye mwana wa. Sasa muzehe ibi ni ubushotoranyi, akazi karakozwe. Papa nta kintu umuhungu we yarota ngo ntakimugezeho. Yihaye intego nk'umukire, iby'inzozi ku bana be abigira impamo. Tayari indege ya mbere yihuse yayijemo ni muzehe Yashi Raychandi. How are you doing? What's up? Ah papa, amakuru. Mwana, uza aho ndi se? Uri hese? London. Tayari naparitse, yazi mu ndege ya wenyine, private jet, ntakeneye akavuyo n'umwanda wa rubanda kandi ngo murabyigana egera hirya. Yaje wa wenyine mu ndege. बेटे, तुम कहाँ हो? हम Nahageze mwana wanjye, ibyari kure nk'inzozi, njye ntabwo nabura kubigira impamo. Duhurire hehe? Present. Duhurire nyine, mbwira niyo turi buhurire mwana wanjye. अभी यहाँ इस समय Ubu nahageze, ndi mu Bwongereza. Shopping mall में मिली। Ngaho duhurire saa 9, nako saa 11 muha gahunda. जो मुझे चाहिए dad. वो आपको वहीं मिल Hari aho uri bunsange, amurangira aderesi afite kujya guhahira muri Blue Water Mall. Yeah, Johnny. Yeah, I'll Kumbe nawe ahari n'umuhungu we n'umugore, bano bahora mu ntambara. As an icon. Sasa muzehe yaje bamuhe rendez-vous yo guhurira. वो क्या होता है, I pack. Gahunda ya saa 11 yahagereye mu gihe. चलो, मैं देखता हूँ। Muretse no gato ndaje madaka, niba ushaka ko dupakiramo ibyo guhaha duhahire umwana wacu. कपड़े return शिटर्न करने। Aba nabo bari hakuno. ये तो खरीदते वरीदते क्यों हो Indians? ए बाबा, सारे Sasa barabazi bano barabajya guhahira ku mugoroba, ni madamu n'umuhungu. Isoko baza guhahiramo ku mugoroba niryo soko bahaye rendez-vous ngo nabaze guhahiramo. सास भी कभी बहू थी। कमाल का twist हैगा बेटा। Bangaha hari Abahinde batuye muri uyu mujyi benshi wa London. Gusa hano arogotoye mu guhoberana hakuno, do yabaye nka Emile, afite wa muco w'abantu bo hirya iriya Masisi. ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਕਦੀ ਪੱਪੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ। Sasa umugabo ahangaha we akunda guhoberana, afite imico yabo gakondo ya gihinde yo gusomana ku matama. Iyo ntabwo urahura urayikunda. Mu isoko bajemo mbese ngo ni Blue Water Mall na alimentation. मैंने कहा था उसे तुम्हें किस करने के लिए। ये मेरी माँ। Sasa waje hano batongana ngo uriya mugabo aramusomye cyane, aramusuhuje hano atambuka yinjira mu isoko. Mbibutse, mama iyo umwana amwegereye arabyumva. Dore atera intambwe yinjira hakuno muri alimentation barimo, mu nzu baje guhahiramo. Yibutse uko ajyaga aza mu rugo cyagiye atera intambwe aje mu munsi mukuru wa Diwali. Abaza ababyeyi kuko byanyabyo, nshaka kubaza n'umuntu kuri hafi y'umubyeyi uti: "Se umwana we yaje akoze ikintu cyinshi uracyumva?" Bitari ibya filime, kuko byanyabyo bibaho. Uriya muntu wabyaye, iyo akana gakoze umukojyo arabyumva, iyo kariza arabyumva, iyo gashonje arabyumva, yewe n'iyo urwaye. Niho havuye ya mvugo ya Kinyarwanda ngo amabere arikora ntonsa. Sasa hano kugera hafi y'aho mama ari, tayari umutima urahinduka, abyiyumvamo nk'umubyeyi. Oya, ahangaha bakina n'umugore, abantu bose baramuzinira icyandi. Mama yaramubonye, aza gace gake muri cya cyerekezo neza. Byose ahangaha akora ni wa wundi wa kera, ntarahinduka. Imyaka ibaye 10, mama amaze gusaza, yabonye umuhungu we Rawuru, dore ngo aramukoraho bimwe ubona ugira ngo ni nkaho mbonye inzozi, mbonye Imana muri kaburimbo yambuka umuhanda. Bitangaza bibaho. Imyaka ibaye 10, umwana yagiye, ntabwo yongeye kureba inyuma ngo ahindukire. Bamuciye mu nzu, yabonye mama. Mbibutse, Rohani na Puja bari bazi aho mama ari buze, ko byanga bikunda ariho n'abantu baza guhahira ku mugoroba. नजर में छुपा लूं। Tayari Rohani akoze akazi ke, ahuje umuryango we na Kapuja, yongeye guhuza mama n'umuhungu we. Kuva iyo yagenda, mama yabaye nk'uwihebye, byamuhinduriye ubuzima. पलकों में रख लूं मैं। Yari ubuzima bwe, yamukundaga cyane. पास है, दूर है। Yamuhaye imigisha kenshi, asenga ngo ntibazatane mu byiza n'ibibi. इतने मजबूर है। Mama abonye umuhungu w'imyaka ibaye myinshi. रहा मेरा Yamweretse madamu. आंखें हैं। Ndetse banungutse akana, dore ka Kirishi Rayishandi. कभी खुशी Mama n'ibyishimo kuri we, afite n'umwuzukuru atarazi. करेंगे हम, कभी खुश। Akunda umwana we cyane. Dore ngo sasa arabona ise niwe bashwanye, wamuciye mu nzu amuhora ko ashatse uwo utari bavuganye. Kubona papa byonyine, dore ngo arahinduka, arekura mama. Ntakeneye impamvu yose yamuhuza na papa, ntabwo ayishaka. Bonye viye, dore ngo umutima urahinduka. Papa ari ahangaha, ntazi ko hano hantu ari hari umwana we. Kandi Anjari, mbibutse, yavuye mu nzu adahawe imigisha na sebukwe ye. N'icyifuzo wese mu isi yakwifuza, gakoco iragatsindwa n'Imana. Yaje gake gake hafi ya muzehe, afite icyifuzo nk'umukobwa, basi bwarimwe akore kuri sebukwe amuhe umugisha. Papa arahangara bisi ari uwamugonza ko se abantu bahangamwe abaye muti. Yataye hasi ikayi, yaza kuyitora, abanza kumukora ku nkweto yihesha umugisha. Yarawibye, aba nka Yakobo, niwe wibye umugisha wa Esawu mwene Isaka, arikomereza. सुनिए। Yewe yambaye nk'Abahindekazi. सुनिए। Yewe nyabo, abe no kumuvugisha. Dore ngo sasa arona aramuhagarika. Ataragenda, Rohani yaramuhagaritse. Ibi ntabwo abikeneye ko yava imbere ya sebukwe atamwibwiye. Tayari papa areba aramuzi, Rohani ni umuhungu we. Dore ngo Anjali arahindukira imbere ya sebukwe, muzehe aramubona. Niyo mpamvu umwana yamuzanye hakuno, yongera ahuze umuryango. Nta mpamvu yo guca mu rugo umukazana. Wambeshye. झूठ बोला। Wambeshye nyakupfa we. Hangaha muzehe atanakuvuma ati koko झूठ बोला। Nakubeshye papa, nabikoze pe. सच बोल के क्या हासिल कर लेता? Ariko sinari kugera ku cyo nkubwiza ukuri bwo. आपका घमंड तो नहीं तोड़ पाता। Iyo basi nkubwiza ukuri, ntabwo ujya gutuma घमंड ही तो है ना umutima wawe ufunguka. Nari mbizi. माँ को अपने बेटे से अलग कर देता है। Nibaza impamvu yatanya umwana na nyina, एक भाई को अपने भाई से, impamvu yatanya abavandimwe, एक बाप को अपने impamvu yatanya umuhungu na se burundu. नहीं है वो। Ntabwo ari umwana wanjye. मैं नहीं मानता कि वो Ntabwo nemera ko ari umwana nabyaye, simwemera, si umuhungu wanjye. नहीं निभाया। Ese yakoze iki nk'umwana? Mbwira ngo yakoze iki? Papa yakoze byinshi. निभाया। Rawuri yakoze byinshi, niba ubizi neza. हमेशा निभाया। Yakoze byinshi nk'umwana mu rugo, murabizi namwe. बस एक गलती हो गई उनसे। Ariko yakoze ikosa rimwe ryonyine मोहब्बत। ryo gukunda, muhabati. अगर आपकी किताब में ये गलती Nimba ari icyaha yakoze nk'uko ubitegeka amategeko yawe, reka gihanirwe basi. का फर्ज नहीं बनता कि अपनी बेटी Ariko se ko kugira imbabazi si inshingano z'umubyeyi ngo ajye ubabarira abana amakosa bakoze? आप तो सजा देने पर उतर आए। Ikintangaza, waragiye ugiye kumuhana umwana wivuye muri hanukira nk'aho yishe umuntu. ये कैसी सजा है, dad? Ndibaza ajyana nyabaki kuko aho umwana wawe kigeze ahangaha cyo kumuca mu nzu bya burundu. ये कैसी सजा है? Ni igihano nyabaki kigeze ahangaha gihana umuntu imyaka yose akagenda agatorongera afite ababyeyi. Aza imbere ya se, ni umwana mutoya, niwe bucura mu rugo. Ndeba mu maso bwari nka data, undahirire nimba koko kuba waratandukanye n'umuhungu wawe bitaraguteye ikibazo muri wowe. आपको उसकी याद नहीं आती? Rwose niwe utanamwibuka, mbwiza ukuri. कहिए कि आप उससे प्यार Kutajya umukumbura, utanamukunda, bivuge. कहिए ना, dad. Biyemeza ko utamukunda se? कहिए ना। Ko utanamwibuka? Ntabwo mukunda? Nawe nkunda maze ndore. कह दिया ना। We muzehe nakunda kuvugirwamo, ndabivuze, simukunda. कह दिया। Ngaho mva imbere, genda, ndamwanga, simukunda, maze kiba kibe. ईश्वर ने आपको सब कुछ दिया, dad. Imana yaguhaye byose, papa. सब कुछ दिया। Byose wifuje Imana yarabiguhaye. काश एक दिल भी दिया होता। Ariko iyo yaraguhaye umutima. Amukubita urushyi rw'ivu na muheto rumwe bita ngo ni igipfakazi cy'igishyi, yarakimukomye. Imana yaba yaraguhaye umutima, papa. Uramukunda, niyo mpamvu nkubise. Ndabimenye ko umukunda. बहुत प्यार। Uramukunda kandi cyane, ukunda umwana wawe, ntumbeshye. मुझे मेरा जवाब मिल गया। Ndasubijwe koko pe, uransubije. बहुत प्यार। Umukunda cyane pe, papa akunda umuhungu. चलो राहुल। Kumbane bwatinze. बहुत हो गया। Sasa hakuno ubona aho bari nabo. क्या? Rahul. पेश नहीं है। Tuvuga dutahe mu rugo, tujye mu Buhinde. Aha ntabwo ari iwacu, aba ntabwo ari bene iwacu, ntabwo ari abantu bacu. नहीं सोचा। Hano twahubatse inzu gusa, ntabwo ari mu rugo, ntabwo twumva ko turi mu nzu nk'abandi. ना माँ की परछाई। Inzu nk'iyo itarimo umubyeyi gabo cyangwa umubyeyi gore uduha imigisha, ni inzu nyabaki? वापस चलो राहुल। Dutahe iwacu. Mama na papa dore barahari, tujye kubasanganira, baraha. वो बड़े हैं। Nibo bakuru bahari, they are elders. Rahul. Ni bakuru kuri twe, tubasange tuba नाराज है। Baraturakariye. लेकिन अब माफी मांग ली। Ariko basi tubake imbabazi. मैं जानती हूँ Rahul, कि वो हमारे में ndabizi ko natwe batadufite ubwacu, ntabwo umuryango wabo wuzuye nk'uko natwe tumeze tutari kumwe nabo. हम माफी मांग लेंगे, राहुल। Tubake imbabazi, ndabizi baremera. Rahul, tugende. Mva Anjali, rekeraho. तुम नहीं समझ Ngira ngo we nta namwe uzigera ubyumva ngo ubisobanukirwe neza ibyanjye. Mbibutse, yaradopuswe, bazanye kumuca mu muryango. किसी पराये को अपना कर Uzi gufata umuntu wo hanze ukamugira umunyamuryango, ukamwakira mu nzu yawe, akahakunda, mukamukunda, nyuma yaho mukaza kumufata kandi nanone mukamongera mukamuca mu muryango, ukuntu biryana? Ntabwo wakumva ukuntu byambabaje muri njye kwinjira mu nzu, ejo bakongera bakayincamo, kuko barakuze, ndabyemera ko ari bakuru kuri njye pe. दिल तोड़ने का Ariko ntabwo numva impamvu aho uburenganzira bwashengura umutima w'umuntu nkanjye. दिल तोड़ने का Niyo bandeka ngo ndi mu muhanda, ntibanshyire mu nzu yabo, nari kwakira uko nibereyeho, ariko baranzanye bampa ibyishimo, bukeye kandi bajya kubinyambura. Bakinishije umutima wanjye kandi byarambabaje. Kumbe mama hari. Ni agahinda gusa gusa. Hakuno uruhande nawe bisa nkaho intambara arimo kurwana atazi ko iri bukunde. Kumbani bwatinze, amasaha aricumye. Hano dore aho umukecuru ari bibi jajya mukuru aho ari mu rugo, ka telefoni kageze hakuno. Yeah. Haro yemwe muzehe nyakubahwa Yashi. Mukecuru aciye isheni, mukecuru arabunaze, adusigiye ibijumba byacu arigendeye. Mukecuru tayari, umukecuru mukuru mu rugo arasezeye, ahaye abana akanya bidegembye, avuye kuri lisite ya consommation. Baje gushyingura umuryango w'umukire, abantu bose baba bahuruye hanze zaparitse. Sasa mukecuru mugenzi uhari mu Bahinde yashyingura abagabo ni hakuno baba gucoma, ni ugutwika. Yash. Yashi. ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਖਰੀ ਖੁਆਇਸ਼ ਸੀ। Icyifuzo cya mukecuru yifuje ni uko n'umwuzukuru we Rahuru, umwuzukuru mukuru, yahaba. ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਆਏਗਾ। Rero rwose mwihangane abanza ahagere azashyingure nyirakuru. किसी का इंतजार नहीं। Oya, ntabwo dutegereza umuntu udahari. Rohani, vayo hano sha. Ese Rahuru ni ibiki? Vayo dushyingure nyogokuru wawe. Babikore nta kundi, Rahuru ntabwo ahari. Bataramutwika ngo bashyire hano ku cyotero umuriro nyirizina, dore ngo undi araza akabiyungaho. Yemeye gutera intambwe ikomeye aze ashyingure nyirakuru. Umuryango wose ureba nubwo bamuciye mu rugo imyaka ibaye 10, ariko yemeye kugaruka mu rugo aze ashyingure nyirakuru. Uyu muryango yawuvutsemo, nubwo atari amaraso yabo ariko bahuje byose. Tayari nyuma yo gushyingura, kwinigura no gutaha kw'abaje gushyingura, papa yanze kujya mu nzu hatagira impamvu n'imwe imuhuza n'aho aduye. Uzi ukuntu abagabo sha bafunga umutwe, murabazi namwe. Bya papa sha birawupana atari urwango. Madamu avayo. Rahul और अंजलि जा रहे हैं। Rahul na Anjali bagiye kugenda. कल यहीं से जा रहे हैं। Baragenda umunsi w'ejo mu gitondo cya kare, ubu ni mu ijoro. घर तक भी नहीं आए। Ariko nta nubwo baragera mu nzu ngo tubakire, bazimuhira baraye mu baturanyi, ngira ngo nyira baza baraye muri Karongi. Ariko baye ugize ikintu babwiye nk'umubyeyi, baye ugize icyo uvuga atarabivuga, umugabo ahita amureba nk'inyamaswa. Dore guhindura isura, nyir'urugo yabyanze, ni ingagari ikibamba ntapfa kuvugirwamo. आप जानते हैं। Uzi hari amagambo nyoko yajyaga akunda kuvuga, mama wawe, पति परमेश्वर ngo umugabo ni Imana. वो जो कहे, byose umugabo yavuga, वो जो सोचे, byose nyir'urugo yatekereza, ateka ahora ari mukuri. Yari amagambo ya mama wawe. आप एक दिन इस घर ले आए। Wazanye Rahuru muri iyi nzu turamwakira nk'umwana, sibyo? उसे बहुत प्यार। Twamuhaye urukundo ruhagije, twamukunze bishoboka, ndetse yahindutse umwe mu bigize ubuzima bwacu. इस परिवार का। Yabaye urugingo mu ngingo zigize imibiri yacu. मेरी जिंदगी बन गई। Yabaye ubuzima bwanjye, sibyo? Ngira ngo simbeshya. Mugabo ntabwo amusubiza, undi arivugisha. Ariko nyuma yaho yaje kugenda ava mu rugo, aratumuka arigendera. Ngira ngo ndabeshya, sibyo ra? Ntiyagiye, waramuretse aragenda. Nako hoya si ukumureka, ahubwo एक माँ को उस watandukanyije umwana na nyina, watanyije umuryango. Nako nacyo ntabwo gikwiriye kuvuga gutyo, kanyivuge neza. हमारा परिवार Umuryango wacu wacitsemo ibice. फिर पति परमेश्वर। Ndibaza ukuntu umugabo nkawe bakwita Imana ni gute, nimba utanya abana na ba nyina ukabambura urukundo. परमेश्वर से तो Ntabwo Imana yakora amakosa nk'aya ngaya wakoze, sibyo ra? Kweri Imana yabikora nk'ibyo wakoze kweri? Mugabo wanjye ni umugabo usanzwe, uri umugabo uri aho nyine, uri mfyomfyo nk'abandi, ntabwo uri Imana. परमेश्वर। Ntabwo uri Imana pe, ninshaka unyirukane nahukane. Nandini. We Nandini, ndabivuze, ndabivuze nyine, ntabwo uriyo. Nibyo kandi niba ari ugutaha naho iwacu, dore ko abanyamuduka ngo tuzataha, ndaje ntahe maze ndore. Maze urusigaremo wenyine, ujye uburumanga, ubwikarangira, ubwirishe, unakinyweraho, nta sukari irimo. Twararambiwe. Rohana arabireba byose. Papa yinangiye, papa yinangiye, yaje aho mukuru we ari, afata mukuru amuvanayo. Aracyagerageza basi ko hari ikintu cyahinduka. Muzehe yinangiye. भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। Aba bajyaga basengera mu rugo ngaha, baje gusenga na mukuru we, basa amusezereho. जिस दिन से आप गए हैं भैया, Ati kuva umunsi wagendeye, muvandimwe, मैं आपको सिर्फ इनकी आंखों से देखा है। Mama iteka ryose mu maso yakubonamo. इन्होंने एक माँ को अपने बेटे से दूर रहने की शक्ति Ndetse Imana iri hano dusenga buri munsi akubonamo ko nawe umeze nk'aho Imana uyirimo. Hari aho uri, muri byose akora aba ari wowe atekereza. को इनकी कसम है भैया, Ariko basi bwari mwe subiza Imana पर आप घर आएंगे। ibyo ahora ayisaba. सिर्फ एक बार भैया, चाहे वो एक पल के लिए क्यों ना हो, Wenda bwari mudufashe, क्यों ना हो। nubwo byaba ari akanya gato cyangwa umunsi umwe wonyine, uze mu rugo. एक बार भाभी को महसूस तो करने दीजिए कि वो हमारे परिवार की बहू है। Ndetse utume na Anjali abona ko ari umukazana mu rugo rwacu. Bwari mwagere mu rugo rwa sebukwe na nyirabukwe, ndagusabye. उस घर की बहू है। Nawe ni umuryango wacu. बस एक बार अपनी परछाई उस तस्वीर पे गिरने दीजिए जिसे देख देख कर माँ ने 10 साल गुजारे हैं भैया। प्लीज भैया। Azagere mu nzu bwari mwe, nashaka yongera agende gusa yahageze. फिर अब चले जाए। Mama amubone yongeye kugaruka mu rugo nk'umwana. आपको कोई नहीं रोकेगा। Kandi nuhagera ntabwo nongera rwose kuguhagarika, si kubeshya. Uze basi rimwe mu nzu, nuba ugiye kugenda basa n'ujya kwitambika. उस पल की याद में Ariko duheshe माँ अपनी पूरी जिंदगी basi kugira ibihe by'urwibutso. Mama nakubona, icyo nzi cyo biba bihagije kuri we, niyo yazapfa yazapfa kwibuka ko yakubonyeho. माँ के लिए इतना भी नहीं। Ese ntabwo wabinkorera bwa rimwe? Ndagusabye, na mama ukabinkorera bwa rimwe, kubona winjiye mu nzu, uze mu nzu bwa rimwe muramutseho. Imyaka ibaye 10 atagera mu rugo, baramwinginze. Yari yaje gushyingura nyirakuru yigendere, na Puja aramusaba, aramwinginga agende basi bwa rimwe aramutse nyina. Mama ni kenshi ahora asenga arira, nta kindi, Imana ye yayihinduye umuhungu we. Ese ifoto y'umuhungu niyo ahora asenga igihe cyose, aririra imbere yayo, amuragiza Imana ngo imuhe imigisha. Icyo yanga nta kindi ni ukujya mu nzu agashengura umutima we, yahagera ugasanga muze yamubwiye nabi, yabuze icyo avuga imbere y'abana. Baramusaba, n'abana batoya, n'abana yareze. Icyabaye nta kindi, hakuno mama aho ari, hari abakinguye umuryango, Rahuru na madamu. Dore ibyishimo ku maso ha mama, abonye umuhungu akunda cyane, imyaka ibaye myinshi atagera mu nzu. Bakinguye umuryango abaho imigisha, dore ibyishimo no kurira. Mukazana atabonye imbere hose, batere tayari batungutse mu rugo. Niwo munsi umukazana yinjira mu nzu iwabo, baje kumwereka urugo. Barabikoze, iyo migenzo ikorwe, ariko yongera avanga basi agende yeretse nyirabukwe umukazana, anahe uwo mukazana ayo mahirwe yo guhabwa imigisha na nyina ubyara umuhungu. Mama ahangane byinshi yibuka Rawuru yirereye, amukuye imihanda, wamubereye umwana. Nibutse mama ntabwo yabyaraga icyo gihe cyose. Babonye ka Rohana hashize imyaka hafi 9, Rawuru ari mukuru, niyo mfura ye, niwe buzima bwe. Do byinshi yibuka kuva kakiri gatoya ya bakina. None uyu munsi kandi mu rugo nta gihe afite ubwisanzure, aha hose arahazi, niho yakuriye muri uru rugo. Ya, umugisha wa buri munsi ntiyajyaga awusiba. Inzu yose yahindutse umwijima, abaye nk'itongo, nta byishimo bikiyirangwamo. Kumba yinjiye papa asigaye ahagarara mu nzu irimo umwijima wenyine. Nawe undebere icyo bita icuraburindi mu buzima bw'umuntu. Papa ari mu mwijima wenyine. Dore ahagaze, ifoto imuri imbere, ifoto y'umuhungu we mukuru na murumuna we. Ntazi uko amusezera, agiye kugenda. Umva, munde kure, munde kure. No kuvuga yabitinya imbere ya se, umutima uramurya. Sasa gutera intambwe, papa yarahindukiye aramureba, agahinda ni kose, na papa yarize. Dore ngo ubwe mugesera aza asanganira umuhungu, iyo iba impamvu kandi yo gusanga so. Niba ubwe ateye intambwe aza gusanga papa, si uko amwanga, ahubwo afite imyumvire ikomeye nka muzehe. Bakise Kabikushi Kabigamu. Ntazahera nibamusezera, nibamuhobera. Imyaka ibaye 10 batabonana. मेरी बात का इतना बुरा मान लिया कि चले गए। Amagambo nakubwiye ugenda warafashe cyane rwose nk'ikintu gikomeye ku mutima, urazirikana. पलट के भी नहीं देखा। Ese koko basi bwari mwe nigeze ureba inyuma? एक बार लौट के भी नहीं। Ntiwigeze ureba inyuma ngo uhindukire, wagiye ugiye habe no kugaruka. आपने बुलाया ना? Ko se wigeze umpamagara ngo ngaruke? Ndabyanga njyewe ko wambwiye ngo ngende. मुझे बुलाना। Urushyi wamushenze nyuma aza kuguhamagara ngo uze kundeba, ntabwo uzi ko ndi mukuru, ninjye uguhamagara ngo uze cyangwa ufite kuza kureba so? मैंने सोचा आप मुझसे Nari nzi ko utankunda. मुझे अपना बेटा नहीं। Nari nzi ko कैसे सोच लिया तुमने? nakiri umwana wawe. Gute se uvuga amagambo nk'ayo? Gute utaba umwana wanjye? In Najyaga nkutekereza bwa mbere nkuzana muri iyi nzu, n'ibi biganza byanjye nkuteruye nijya kwinjije muri uru rugo. तुमने हमारा परिवार पूरा। Watumye umuryango wanjye wose wuzura. Kuri njye byari inzozi byose wabigize impamo. सोच लिया तुमने? None gute umbwira ngo ntago nari nzi ko njyewe kuri njye utankunda? Si ukubeshya. से बहुत प्यार करता। Ngukunda cyane mwana wanjye, ngukunda cyane birenze ibyo wowe ukeka mwana. Ndagukunda muhungu wa. बस। Ahubwo gusa mbura uko mbivuga ko ngukunda, nabuze aho mera nditungutse iryo jambo. Muri myaka 10 yose utambutse, buri munsi najyaga ngutekereza aho ndi hose, akanya kose ntekereza wowe. क्या कि जी चाहे कि मैं Numva meze nkaho basi nkubonye bwa rimwe na ufata nkaguhobera, maze nkavuga ukuntu ngukunda bihambaye ukabyumva. Basi noneho बस कह नहीं सका। Simfite gusa. Muzehe buri icyo avuga atangira kurira n'umuhungu we. बड़ों का गुस्सा, Umujinya w'abantu bakuru बड़ों का प्यार होता है। aba ari urukundo bakunda abana babo, si ubundi rwango. कहीं भी बात को Ariko waragiye, amagambo navugiye ahangaha kubera uburakari bigutera kumva ko ufite kubishyira ku mutima ukabizirikana, habe kwe no kuntelefona bwari ngo uvugishe so. अरे आप बड़े Ariko sire gutelefona nshaka iki? जाना चाहिए था। Nare kuza ahubwo njya muhamagare nkiyizira kuko nari buze pe. Kiravugishwa nacyo biragicanga. None kuki utaje? क्यों नहीं आया? Kuki utagarutse mu rugo? घर है। Ahangaha ni iwawe, niwe mwana mukuru muri iyi nzu, niwe mfura yanjye, uri umuhungu wanjye, uriya mwana nibyariye. और अब तो बेटे Kandi dore ubu ndashaje। मैं बूढ़ा हो गया। Ubu ndashaje, ntabwo nkiri umusore. बूढ़ा हो गया। Muzehe yashaje, akangohe kamugeza ahantu atari ku basi kamwaka imbabazi nk'umuhungu. तो मुझे माफ करो। Mbabarira ungirire imbabazi mwana wanjye bwa rimwe. Yatse imbabazi umwana we, arashaje, ntagifite imbaraga zangana n'iby'isi ngo afunge umutwe yihagarareho. Kwinangira bimugeza ahantu, yinangiye igihe kirekire, yakomeje umutwe, yakomeje umutsi, byamuryaga ahantu buri munsi, intimba imuhora ku mutima n'agahinda, yibuka umwana we, yibuka umuhungu we yizaniye muri iyi nzu, nyuma aza kumuca arahamukura. Rohani niwe ubahuje ibyo muzehe atakekaga, Mafene niwe ubikoze. क्या? Ngwino aha ngaha mwana wa, vayo. बेटा। Rero mwana wanjye, कभी कभी Buriya hari igihe क्योंकि बच्चे abato bamurikira urumuri abakuru bakabaha inzira yo gucamo. मैंने तुम्हें तुम्हारे भाई से सालों साल Nagutangije na mukuru wawe imyaka myinshi. हो सके मुझे Mbabarira nimba koko bishoboye umutima wawe. मुझे माफ कर दे। Babarira so, yarahemutse. माफ कर दे। Yatangije abana, yakoze amakosa ahambaye ibitari bikwiye, yinangiye umutima, atari uko yanze umwana we gusa, yanze kwaka imbabazi umuhungu. Hari igihe uvuga uti: "Rwose reka, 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 ntago nakwaka imbabazi umwana ajya atazajya kunsuzugura, reka, reka." Kwihagararaho kandi muri we indani ubabaye. Sasa akabahungu kararangiye, hasigaye umukazana ashenguye umutima n'umugore we, atera intambwe nabo abaka imbabazi, yakoze amakosa nk'umubyeyi. Anjali n'ibyishimo n'agahinda, dore na Kapuja. Icyifuzo cy'umukazana nta kindi, ni uko sebukwe amwakira mu nzu nk'umukazana. Yaramushimye aramutse, ariko ntazi icyo yakora. Aba ni abana yashenguye imitima, yaciye mu nzu abasize ubusa. Nta kosa bakoze, gukunda si icyaha. Cyabaye nta kindi, mariage barayemeje, bakira Anjali mu nzu nk'umukazana, nta kintu gicibwa ndetse n'ibyishimo gusa gusa ku bantu bose. Tugahindiye hakuno akse kabikushi kabigamu na Junior Apolemia Magagari Kibamba, wa musaza wihaye ahandi ibintu byose. Nawe ubutaha, Imana ibandindire, bye bye, ikomeze bandebera icyoroshye. Ndabakunda cyane, hasta la vista. करूं मैं तो हरदम ये है तेरे करम, कभी खुशी कभी गम, न जुदा होंगे हम, कभी खुशी कभी गम। मेरी सांसों में तू है समाया, मेरा जीवन तो है तेरा साया, तेरी पूजा करूं मैं तो हरदम ये है तेरे करम, कभी खुशी कभी गम, ना जुदा होंगे हम, कभी खुशी कभी गम।